Bajyaga bavuga ngo iminsi ikona ingwe nkahakana, ariko maze kubyemera koko. Hari urwagwa sinkirwigondera, kambuca sinkiyigondera, suruduwire wapi, icyuma wapi, byeri wapi. Sariyo, sariyo. Ajajaj. Kugera naho no kwigondera n'urwagwa koko binanira. Ajajajaj. Sha, ni ukuyoboka Super Dip kabisa, niyo nzoga ya make isigayeho. Kuko se yo ayakura he yo kuyigura? Ikintu nsigaranye ni urumogi rwonyine. Se rwo n'abakiriya ntibagipfa kuza, ngo leta yabitayeho, ubu ngubu basigaye barugura bagahita bavuga ngo babafunze se. Ariko You think say they white? no gushaka ukuntu mbigenza kabisa, nakahanywera ntibamfunge, ngere kukanywera aho nsanzwe nkanywera sha. How many times they tell you before you know that? None se wa mugabo utuye witwa Kalisa utuye epfiriya yanze kujya gutura aho abandi batuye, ajya epfiriya bita Kanamugire, wandangiye inzira kare nyoba nca. Uri umuyobozi? Umuyobozi, tuvuganira aho ngaho. Wandangiye se akayira kangezeyo basi? Eh. Utari umuyobozi. Rero reka nkubwire, uri kumva? Urashaka kugira ngo ugereyo iwabo. We n'ubundi manuka aha ngaha gutya. Ugenda utambike muri kariya kayira gutya. Utambikemo, nurangiza ukagorombyere gutya. Nurangiza noneho umuhamagara ahita kwita. Ibyo bintu urumva nabibasha? Wamfashije. Ariko ubundi buriya nta n'umuntu w'umuturage yagafashije umuyobozi. Mwebwe muba mwarize ibintu byose mubi. We ca hano n'ubundi ugenda ugorombyere muri kariya kayira. Nawe umenya byose bana. Ariko se nk'uru ruyobozi koko, ubundi wakomeje ukajya aho wari ugiye, nanjye nkakomeza nkajya aho nari nigiye. Kuba nta kibazo kangiye. Genda kagendesha inda n'umugongo, wasanga ari n'uruyobozi rukaba rwari rugiye kumfatana rurora, genda gahambirwa. Umva umunwa wanjye. Hano niho batanze ubufasha. Kamwe natayemo. Ah, buracyarimo sha. Ọlọ́run ọba gbà. Don't want peace. I want problems always. I will tell Apostle about this. This is what you want to use your life for. Ah, ọmọ ọdún 16, 16 years. Jésù. Wetin be this? Wetin be? Hey! Ọlọ́run ọba gbà. Stop that. Oh my God, bro. Hell no, man. Ruryoshye rute? Hari ubwo yagiye mu mabanga gushaka ubuzima bwo mu cyaro we. Hano ndinde inzoka. Ugize ngo iki? Ndinde ko nanahura n'intare muri iki gihe. Oh my God. Ah. Gutya nibyo byatuma ikinyumva kigenda. Abantu bajya bakunda kurenganya abagabo ngo nabo bagira ubwoba, ako baba bazi sha cyane imbwebwe. What? I will tell Apostle about this. This is what you want to use your life for. Ah, ọmọ ọdún 16, 16 years. Nabibonye. Nabibonye, nushaka kubyerekana. Munsi se wakabona iwanyu hashya? Mbonye unywa ibiyobyabwenge. Ko niyo byaba ari ibiyobyabwenge, nta nubwo nari ndi kunywa urumogi, ntabwo nari ndi kunywa urumogi pe. Ngo iki, Bob Marley we? Which you will move out. Iki si igisazira? Bob Marley se yabazutse kandebe? Nakanavugaga wowe. Yewe se ndi Bob Marley? What? Utari we ni hehe se? You think say you dey wise? Mfira ni ukuri kw'Imana. Biragaragara yuko urumogi yasize atanyweye, uri kusa ikivi iki. Ariko se nk'ubu nk'ino ngegera kuko Mana yanjye, ubundi wanyweye urwangahe ruri gutuma ureba KSG ukamubonamo Bob Marley? Uri kumbonamo Bob Marley njyewe? You be mumu. Nyamara. Nyamara ziba uri kuncura umwuka. Mo sọ fún ìyá ẹ, how old is she? Ariko buriya wiyitegerereje, ukireba neza, ukireba, ukireba. Ko nta mabyi se nisize cyangwa iki n'iki? Ariko ndabona nta kibazo mfite. Ikibazo ni iki gihuru kiri mu mutwe wawe iki. Ariko si ubu ngubu, Mana yanjye, ndebe. Mana yawe iki? None leta kikangurira abantu gutema ibihuru watazamo imibu n'ibindi bindi, wowe ukaba ukikoreye ku mutwe wawe. Kikorera isafuriya ku mutwe ku gasozi wa Pozompo. Ipozompo ni wowe wikoreye ishyamba rya Nyungwe ku mutwe wawe. Peti, utangiye kurengera ubu ngubu koko. Reba ubu ahangaha ubonyemo umunyonza, ubonyemo gerevariya, ubonyemo inturusise cyangwa ubonyemo umunyinya? Imvuvu. Imvuvu se ninjye njyenyine uzifite muri iki gihugu jyenyine? Peti, ugabanye kunsuzugura. You think say you dey wise? Ntabyo kugusuzugura, wasuzuguwe n'urwo rusatsi rwawe rukorewe ku mutwe. Oh my God. Ahubwo se nkubwire ngo unyogosheshe? Na kwaferi wakugira ku mutwe niyo nyabingi. None ubwo urashaka kugusha ku yihe ngingo? Which you will move out. Sha, kukogosha keretse bakoresheje kupakupa cyangwa kidimu. Turashize none. Ako mbega ubugome we koko! Akumangira ngo urashaka kunyica, warasaze ubundi? Sarase, ntago nasaze, ndi muzima. Ahubwo se wasaze bikeya? What? Warasaze ahubwo, uranasara cyane. Wowe urashaka kunyica ndi muzima, ahubwo wowe bagufunge. Bamfunga? Bamfungiye iki se kandi nari ndimo nirinda malariya? Hanyuma se njyewe urambonamo imibu? Which you will move Gusa out. ariko urayicumbikiye. Hehe? Muri wa musatsi wawe wowe. Mo sọ fún ìyá ẹ, how old is she? Ariko ngira ngo umusatsi wanjye kuri mideli. Ntago ari njye njyenyine, ni igihugu cyose muri rusange. Igihugu cyose gute ku manyo? Nawe nyumvira icyo urumogi rukora. Oh my God. Gakore mu kanwa k'inzoka cyangwa ukore mu k'ingona wanjye igerawe. Ubundi ibyo ngibyo by'urumogi ko twari twabyihoreye, ubije ubizanyemo gute koko ko Tubi mumu. Byariki? Bizanywe nawe. Which you will move Iyo out. ubisubizayo. Nuko ugiye gusubira muri gereza. How many times did they tell you before you know that Nigeria is not? Yanda wambwa we mbesire. You Gusa. think say you dey wise? Kira kandi nongere nishyirireho n'ubundi nako nari nashyizeho arancuza umwuka. Nyakubahwa umuyobozi w'urubyiruko, ha mwiriwe, mwiriwe. Leta idukangurira gutanga amakuru ku gihe. Sha, nanjye nari gutanga amakuru y'icyana cyananiranye. What? Ubu ureba. You be mumu. Kiba gifite nk'udupaki 30 tw'ibiyobyabwenge. Dore ngisanze hariya. Ese wapfa kumenya uwabura? Ntabwo uzi amazina ye se? Harya. Which you will move out. Ariko mbanza cyitwa Keziki. Uraruzi nyine nawe, mbanza ujya urubona urwo rwana nkurikije n'uburyo rwananiranye muri karitsiye, ntabwo waba utaruzi. Imisatsi ikaraze n'inyogosho n'ibiki. You be mumu. Cyagifite igihuru ku musatsi. Oh my Ariko God. nabyo irabihanira. Mbese umuntu yamubona gute, nkawe nk'umuntu uje gutanga amakuru, umuntu amubona? Mbafata mushyikirize ubutabera. Dore kiba kiri kubinywera hariya, hariya hirya. What? Tugende noneho hanyereke. Ntaho bitakwereka. Tutagera vuba cyangwa uri kumbeshya sha? Wowe Ntabwo ntubaze impamvu watagerayo, ahubwo se buriya nta kutwa karwo watangiye kumva. Naho ubundi dore kiri hariya munsi. Tugende. Keretse dusanze cyahavuye. Oya. Nta wundi tugenda. Ọlọ́run ọba mi. Ariko barunywa rwabavunye we. Umva umunwa wacu. Naho ikuzimu. Iyi misozi ubundi ubu murayimanuka, ubundi se ubu wowe wajyaga cyangwa nawe urarunywa ashaka ukabura? Njye ntabwo ndunywa nuko. Nawe ntabwo nkwizeye, jya imbere tugende. Ariko umuyobozi rero uzaba bashakire bote, ni ukuri kw'Imana iyo Air Force ze zazanye mu Twararushye mahwa. Se yemeruka gukora. Dore nguriya. Ọlọ́run ọba mi. Ó já mi lára jẹ. I am what I do. Yeah! Uyu acuruza urumogi. What? Azamugona uko atabashije kuzigondera. Uyu ureba cyane ko nyage yazicuruza, buri uzi udupfunyika afite mu mufuka wiwe. Yagurutse urebe, yagurutse. Nyicisha urumogi. Yagurutse urebe. Umuyobozi do rwose, ibi ntabwo ari byo nawe. Abanywi b'ibiyobyabwenge ko basaze. What? Basaye umutwe, bameze nk'amafi. Umuntu ahera abigisha ati: "Ntimukanywe urumogi, ntimukanywe Yego. ibiyobyabwenge." Ntabwo wabumva rero. Rero uri umusore wakabaye ujya mu gisirikare, ukaba ukorera igihugu, none uri kunywa itabi. Izi pinya ari kuzipfusha. What? Gihindukize. What? 25. 30. Think say they wise. Kani kanini umukatira 100. Ko musore. Ndabona ibi bintu Magana koko. atatu, imyaka 1000. Wewe ni burundu, niba ufite n'umwana twe duce mu rugo, ugende umusezere. Burundu ntabwo yahagije N'umugore. utamukase ino. What? Umukate amazuru, umukate n'imisaya. Oh my God. Nta kandi na kamwe. N'ibi birahagije, n'ibi birahagije. Ari hasi. Oh my God. Hell no, man. Njya numva ngo abanywi b'ibiyobyabwenge bagira n'imbaraga, bahamagare polisi kitaza no kuducika. Akaburo k'imbwa kashowe. Kireko izi biti ndabishyira kambe nyifashe ubusatsi ihamagare. Afande tuvugana, ni umuyobozi w'urubyiruko. Hano hari umuntu unywa ibiyobyabwenge dufashe rwose hano. Bamufashe. Hano bahita ngo ukira n'imiharamuro ukase gutya ukuntu uzi ku badive, ukamanuka ahantu gakeyemo hasi leta nkubona. Uri kumbabaza agashyamba munsi y'ikigo. Sawa. Ako umuyobozi basi. Oya, reka tukujyane. It was at this moment that he knew he fucked up. Umugore ubundi. Umuyobozi rwose, ndabizi ko urumogi narunywaga, ariko guhera uno munsi rwose ntabwo nzongera kurunywa nubwo mugiye kumfunga. Ahubwo nzagenda mbabwire n'abo twari turi kumwe rwose twarucuruzanyaga n'abandi barunywaga rwose muri karitsiye bose nzabakubwira. Wibutse utinze. Ni iki tugende.